Pascal akomeje gushakisha amakuru kunda mukobwa jana twite. Hagati aho akanyamuneza ni kose hagati ya Patrick na Nadine. Nurunani. None se hanyuma mujyana ndakumva ubu nafashe icyemezo cyo gufasha Nadine kwita ku mirire y'umwana wanjye kugira ngo akure neza. yego sha Patrick umbwiye inkuru nziza rwose. Ndashaka ko umwana wanjye akura neza mu gihagararo, mu bwenge no mu mbamutima nk'uko njye numva mubivuga. yego rwose Patrick, umuntu wese ushaka kwita ku buzima bw'umwana aza mu bambere ngomba kwitaho. Nadine yambwiye ko yatangiye kumuha imfashabere. Wow. Mbwira rwose ibyo ngomba gukora byose kugira ngo umwana wanjye akure neza ari umukobwa mwiza kandi azaba umunyabwenge. Umwana cyuzuza amezi 6 atangizwe imfashabere igizwe n'indyo yuzuye. Yego. Igateguranwa isuku. Kandi umwana agakomeza konka kugeza yujuje imyaka 2. Ndakumva. Urumva bimufasha gukura neza, atarwaragurika, bikanamurinda igwingira Patrick. Hanyuma se bya bikomoka ku matungo wambwiye mujyana. Ntibigomba kubura ku mafunguro y'umwana nk'uko nabikubwiye. Wamushakira izo nyama, ifise cyangwa indagara n'amagi yabonetse. Ariko se Nonsia, ndakumva umwana nkuriya wanjye na Nadine utaramera amenyo yakanjakanje nyama koko. Umwana arazirya da, urazisya. Bamara kuzisya bakaziteka zigashya cyane. Yego. Urumva? Akazivanga n'ibindi biryo nk'ibirayi, igitoki. Mbese ukabimuhari inombe kandi yoroshye. Ndabyumva yabirimo n'agasosi. Urabyibuka ko iyo ndyo yuzuye igomba kuba igizwe n'ibiribwa biri mu matsinda atandukanye. Yego. Nk'ibinyamafufu, ibirayi, ibijumba, ibikoro n'amateke n'ibindi. Ibyo bikaba bitera imbaraga. Cyane rwose. Hari ibyo njya mbumvanirega n'ubundi buriya. Hakaza ibyubaka umubiri bigizwe n'itsinda ry'ibinyamisogwe nk'ibishyimbo, amashaza, soya, hakazamo ibinyampeke nk'ibigori, amasaka n'ibindi. Hakabonekamo n'ibikomoka ku matungo nahoze nkubwira. Urabyumva neza? Ibirinda indwara byo birazwi n'abana ku mashuri barabiririmba ko ari imboga n'imbuto z'amoko yose. Ikindi ni ukubuka ko umwana anywa amazi asukuye. Yego. Mukayateka rwose, mukanayashyira mu gikoresho gisukuye. Cyane rwose. N'izo mbuto wazimugurira ukibuka kumugurira imbuto z'amabara atandukanye. Amabara nk'uko avuka ari icyatsi, icunga rikaba ari umuhondo, harya buri papayi ifite irihebarara. Ariko ndumva naryo ari umuhondo. Yego rwose, ese ko numva ubizi Patrick. Narimbize ariko ntazi ko ari ngombwa kubigaburira umwana wanjye, ariko urakoze cyane mujyana. Urakoze Imana iguhe umugisha. Urakoze nawe Patrick. Nukuri turabarambiwe Pascal. Turambiwe tutsi byanyu amahane yanyu induru zanyu. Turabarambiwe pe. Numva akababaro kanjye. Si ubwa mbere mukobwa jana nkubise. Ariko yankubitaga ntihangana. Ariko mwabantu noneho yansuzuguye birenze. Pascal sinshobora kwihangana. Ukuntu natinya kumukubita kubera ko atwite, yarangiza akantura hasi akanyicara ku mutwe ndi umuntu w'umugabo koko. Tuvuge ko hari ibyo mutumvikanyeho. Ninde wabwiye ko ibibazo bikemurwa no kurwana? Ahubwo se bararwana basanga mu bibazo bike devo. Yegora. Murabura kwicara hamwe ngo mushake umuti w'ubukene bubugarije, mukorere hamwe, mwige kujya mu bibina nk'abandi ngo mwiteze imbere, mwite ku mibereho y'abana banyu, mukarwana gusa. Muntu wagira ngo n'umushinga. Ariko se reka mbabazi. Mwumva muzagera kukimuhora mu makimbirane y'urudaca. Ariko rero byose ni Pascal pe nk'ibyarabibaye niyo wanyiyenjejeho. Ngo nigiye mukobwa je? Iyo utajya kunsaka mu mapantaro ngo ushake kuntwarira amafaranga, hari icyo twari gupfa. Murabizi, fata umwanzuro kuko ntituzahora muri ibi mukecuru. Ukwiye gufatira umwanzuro Pascal na mukobwa jana bakava muri uru rugo. Mbirukane? Kuko habazanye kugira ngo bagufashe imirimo. Noneho kugufasha baraguteza ibibazo. Birukane ibibazo byoroshye. Kora aho uvuze ijambo ryiza muri mukazi wanjye. Kora ha rwose. Irangwe. Mwiti uri umubyeyi mwiza pe. Ngusabye imbabazi kuko nzi neza rwose uko ntabonaho nerekeza. Ariko uyu mugore mu muhane urumva? Muhane sarumva. Mu muhane rwose yaraye ambabaje mukobwa je. Ibyo waraye unkoreye urumva? Kubikubabarira biri kure nk'ukwezi. Kubona unkorera ibisa n'amahano ukangarika hasi ukanyicara ku mutwe mukobwa. Kora wani inkunguzi. Uri inkunguzi pe. Inkunguzi niwe Pascal. Nanago kubiturwa rutwe nkarumye. Mukobwa je.
ubwo ntiwasaba umugabo wawe imbabazi aho gukomeza kumutuka. Ubu ko tumaze igihe duturanye wari wumva nihangandagaza nkatukashyaka wabitinyuka se cyangwa tugatonganira ku gasozi? yegora kuki utubaha umugabo wawe mukobwa Jana ngaho musaba imbabazi? inkunguzi imbi uzi ko nkanze nyogoko nijye ukanze ahubwo kuko naringije ngo ni umuntu waje kunyibona uri njye narinje gusora umutoga two kuvanga n'ibishyimbo. ariko se nuri karame ubu nkwiye kuguhingira imboga koko niko umugore ukiri muto nkawe uba uri umurima w'imboga munsi y'urugo. nyine urebye igihe namaze ntabona umwanya kubera kwitegura ubukwe aho burangiriye rero nararwaye sinabasha. wirirwa wicaye ku gasonga bwari wota izuba aho rivuye urikurikira ukakwiriraho. mba mfite imbeho nyinshi rwose mu mubiri wanjye nyine. arewe ubu wabaye umwamikazi rero ejo bundi uzabwira umwana wanjye ko ushaka abaja n'abagaragu bo kugukorera imirimo umenya ahari uzanicara bakakuhagira yego ko mana yanjye ninde waduteranyije koko mubyeyi? ntawaduteranyije ibyo mvuga nibyo nibonera. nakubwiye ngo muri iyi minsi simeze neza na gato pe. kuva ubukwe bwarangira nta na rimwe rwose ndabyuka mfite imbaraga. ndarwaye rero niyo mpamvu ntacyo mbasha gukora. urwara iki ariko ko ari ubunebwe? ubunebwe si ubu ngubu imyaka tumaranye muri uru rugo rw'umuhungu wawe nta na rimwe utabayeho ahubwo umwana wanjye yaragowe cyane. umuvunisha akora wenyine agutamika aboshye cyana kinyoni. yewe niba ari izi mboga nasoromye zifata zitwara iwawe ari kundeke rwose. iyo menya ko uzamara gusezerana ukitwara utyo ariko burira umwana wanjye rwose icyo washakaga wakigezeho. wavuye gusinya mu murenge none ugiye kujya uhagarara hejuru y'inzu uvuga ibyo ushaka ko ntawahagukura. wumve nkome uvuze ngo ukenure ngo genda umugome. yego mana nyiringabo ndumiwe koko. ariko ubu urumva navuga ngo ndarwaye ndi muzima koko ngo bimarire iki? iyo nibutse ko umwana wanjye yenda gusazwa n'amadeni yatewe no kujya kugusaba iwanyu narangiza nkakubona wiriwe wicaye ku zuba ntacyo ukora numva mbabaye cyane nuri. muri make amagambo yose umbwiye ni agahinda kuko nasabwe ngakobwa nkasezerana nk'abandi bakobwa. ko yinguye kare ni amahoro. uyu munsi sinahinze niriwe mu ifumbire y'uriya mugabo nyine mvanguramo imyanda itabora bari barajugunyemo. ariko mvanyemo amacupa n'amashasho wa muntu umva byinshi kubi. haracyari urugendo rwose rwo kwigisha abantu kuvangura imyanda ibora n'itabora. umuntu ayoye iyo fumbire rwose akayimena mu murima gutyo gusa umva ntacyo yazasarura ndakurahiye. yasarura ahubwo yaba akoze ko kwangiza ibidukikije neza neza. birumvikana. hanyuma se nkubaze ndakumva ikibazo cy'abana waba baragikemuye? burya nahise ngikemura busho. reka ubu bariga kandi bajyayo bafite isuku nk'abandi bana n'amakaye narayabaguriye. wumva se nuko nuko rwose nukuri pe. maze rero ubutaha mujye mwibwiriza rwose gukora inshingano zanyu mutabanje kugira rwose umuntu umusigana nawe. erega buriya ntibiba ari ugusigana busho. turabizi ko abana ari twebwe rwose twabibyariye ariko nyine ifaranga riri hanze aha ntiriba ryoroshye kandi nawe urabizi. ntabwo biba byoroshye ariko kandi ujye wibuka n'ibyo nakubwiye. mugabanye inzoga mwibuke mwizigamire munite ku nshingano zanyu rwose ubuzima buzoroha. busho ubu ikibazo kinkomereye ni kimwe. ikibazo? guteze amatwi. umugore uri hariya kuva namuvumbura yigize ingwe. wasanze bizi bite Pascal? iriya ndamukobwa Jana twite si iyanjye busho. si iyanjye rwose nashinga igiti nkabirahirira iyo iza kuba iyanjye yaba yaravutse mu kwezi kwa 9 none ubu turi mu kwa 11 yewe na muganga ubwe rwose yamubwiye ko azabyara mu kwezi kwa 12. kwari ikibazo gikomeye. mukobwa Jana ntakiri umugore wanjye kandi icyo nshaka rwose nuko ambisa n'abana banjye akajya kubana n'umugabo wamuteye inda njye sinkimushaka. ubundi se babivuga hiye mubwira ko iyo ngize icyo mvuga mera amababa akenda kuguruka kandi rwose ntaho yahera hakana ko atanciye inyuma busho ntaho. kandi amahane ye rero ni umunsi. none se ko ukwiye kwihangana ntuhangane n'umugore utwite koko. buriya ubuzima bwe rero n'ubwo umwana atwite waba ukeneye kwitabwaho rwose aho. ariko se yambishije agasanga umugabo wamuteye inda nubwo ntamuzi byanze bikunze arahari. nyine ariko ubwo wowe ntawe ukeka mubo mwakoranaga ku mashansiye koko busho. yewe se
ngewe rero nyine Pascal nawe urabizi ko biriya bintu bikorerwa ahantu abantu bose aho ariho hose ariko busho agenge urumva nzashyira mumenye kandi umunsi namumenye nzamwereka ko nge Pascal ntari agati gacanwa. ese niwe Patri uje n'amaguru se ko nta veramoteri numvise ihinda? nje n'amaguru Nadi. Mana we itambuka ubiterekeye nyuma y'urugi dore ndasa nabi. Iyo mifuka se warunzemo itaka? Aha ndazindukira kwa bushombe kumusaba ifumbire y'ihene ngo nze nyishyiremo ndateganya guteramo imboga. Uzi ko se ubwenge burya Nadi? Ubwenge burarahurwa da nabonye ko umuntu ashobora kurunda itaka mu mufuka agateramo imboga. Ni byiza cyane rwose ko ziri mu bikeneye kugira ngo umwana wacu abone indyo yuzuye. Reka nkarabe danza. Uragomba gukaraba rwose. Waretse nkagusukira se ko batuye ko biba byiza gukaraba amazi akumerekaho gutya yego. Ngaba rero karaba no mu nzara neza. Yego ndahakaraba da. Rwose inyanda yose ishiremo. Rero niba ugiye kumumpa nishyura uzikire nanjye rwose nkarabe neza Nadi. Urashaka gusukira naho amazi? Utyo. Karaba neza nawe rero. Kuyamena hose rero. Rekera ngo reka nanjye nze mukuzanire da. Ndabona wakeye. Igikobwa wabimenye se ko papa wawe yaje kugusura kankunanure mama. Ego. Bebe ngwino kwa papa umukobwa mwiza. Papa rwose ntaje imbokoboko. Avuye ku gasoko ko guhahira na mama aguhaha ibigize indyo yuzuye nkuko umujyana mu buzima yabimubwiye. Reka ndebe ikintu wamuzaniye. Reba rwose. Ariko uramudabanyije Patrick we karoti, imboga, indagara, ifu y'igikoma. Uzi ko rwanda bagiye kuba bashaka kibondo we? Byose muzanywe n'umukobwa wawe Nadi. Erega n'umubyeyi wose akeneye indyo yuzuye rwose. Aha uratudabagije pe. Kuko tuzaniye n'umuceri Patrick. Ego n'amapapayi n'imineke se? Nadi ndakumva. Nonse tembwiye ibikeneye byose ngo umwana wanjye azakure neza. Mu gihagarara no mu bwenge ngomba kubyubahiriza rero. Nuko urakoze cyane. Karaveri rwose ndeka nta mafaranga nifitiye. Nanjye uyu munsi nakoze icupa nanjye naryigurira Pascal. Noneho washakaga kumva kamvamo sha kuki ubanje kunyiyenzaho? Nashakaga kureba ko umeze nka bwa bugabo bw'ubuturi bw'ubusambo n'ubuyuku buba bushaka kunywa bwonyine. Ariko nsanze ufite ubumuntu. Kandi rero ubu ngewe mbitse ibanga ukeneye Pascal. Ibanga nkeneye? Cyane rwose. Ibanga wahoze ubaririza nturizi se? Karave baguha icupa nako baguhabira icyarimwe. Ibura nibyo bayaguhera. Uhise unsengerera rero kuko amakuru wabajije bushombuka yaburanya gufitiye. Oya ndakwinginze mbwira Karaveri we mbwira nukuri umva nk'umuntu w'umugabo unyumve ubu ndasa ntugenda nihwa mu kirenge. Si rimwe si kabiri si na gatatu. Twarangije akazi nkabona umugore wawe n'umuntu w'umugabo dukorana baciye ahantu mu kizu kituzuye uko ari babiri. Hanyuma warababonye babikora se Karaveri? Nyine umukino wose nawubonaga ariko nawe wakwibaza icyo umuntu w'umugabo n'umugore bajya gukora ahantu nkaho heherereye kandi bonyine. Mumbwire Karaveri we mumbwire mushake munyukagure. Buretse gato banzanira inzoga unsengereye mbanze nyigotomere. Umva nibashaka rwose baguha amacupa 3 rwose ariko umbwire ayo makuru. Yewe nushaka umbaze n'iminsi n'amatariki n'amasaha byose mbifite ha mu mutwe wanjye. Yewe Karaveri se kuko afite amakuru y'impamo Pascal ashaka. Ubundi se Pascal namenye ukuri azabikoraho iki? Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha.